hano hari amayeri ababosi dusigaye dukoresha kugira ngo tubone amafaranga. Urabona nta kazi tugira nta mafaranga, dore tukwiye kureba uburyo twakwiga tukabona amafaranga. Uyu ni wo muti. Mwese rero abagore ntibabimenye. Buriya umuntu hano wumva afitemo igitekerezo nawe atubwire uburyo twabona amafaranga byihuse. Isi twajya kuri uyu muhanda sibyavamo ibyavamo hano umuntu waje bikeka ko twe turi ibyamamare. Tugiye kuri mu muhanda urumva so tugacuranga umuntu yaduha semisa ukavuga ikintu n'indirimbo bakaririmba ariko se twaririmba iki ko njye najwe ufite ibyo kuririmba ntabwo twabura ibyo turirimba man ntabwo twabura ntabwo byabaye imirongo ibihari man. yes Ako man njye mfite igitekerezo bwoko ki? mfite igitekerezo cyo kuba twakina nk'amakomedi. Komedi se burazajya Cya komedi zarya man zirimo ibiceri. ariko njya mbona abana mbona bakiramani bose barakize nababijwe bija mani barajeni barakubiye barabajire Rwanda barakubiye mani. Gatekereza akaba ni inyamibwa nyamara komedi zaba ari ubwenge. komedi se man komedi ndumva ari sawa usi biriya bintu bavuze ngo by'indirimbo wapi kabisa komedi Iyi ndirimbo ariko yaba ari neza magake. yewe ariko buriya mwese mu byumva buriya nanjye mbonye ibyamamare birimo biratambuka banumva ngi nabikurikira tukajya tugenda noneho uzi nka buri ufite bodyguard utambuka abantu bose bakaza bakaguhururira noneho no kumufungo amafaranga urunze urumva uri papa cyangwa amafaranga ari buriya twese tugiye ahubwo dushaka kubyo natwe twagera muri zino nzira tukagenda tukajya dukina tukamamara kandi urabona ko no mu Rwanda hagiye kuza monetize kandi abagore ntibabimenye izo monetize man nabyumvishe nyine Bruce ndabivuga simbizi niba byarantangiye no gukoreshwa bahembwa sinzi ibintu twaba tugiye gukina bino umva nyine tu ni impano ureba hari zino monetize izatuma ureba nko mu Rwanda twagiraga nka views wenda ukareba nka views 10,000 ugasanga abanyarwanda bakurebye ni views 9,000 igihumbi nicyo hanze ubwo icyo gihumbi cyo hanze nicyo hahembeka ariko mu Rwanda nibiramukabije twebwe tuzajya buri munyarwanda kurebeye video yawe uzajya ubona views kandi umva twarazikoze za video zacu twakwinjiza ahubwo se turumubiki kandi ndetse n'ikindi turebye gato witonze bamwe gushera ariko buriya nawe ako kantu ubuzanye amasikeza ibaze nk'umugore aciye anakumva ko nk'ubushera cyangwa akagera nk'icyamamare cyumva ko nk'ubushera buriya monetize rero uburyo igiye kuzayigenda wagira umugore ntabwo yajya amenya ko ukina komedi ntamenya ko uri umucyamamare uririmba ni amayeri yacu tugomba kubona amafaranga bakajya bafata amafaranga bayakura he kandi basigaye batunze amafaranga none nyine hako nabibona buriya ashobora kubimora nyuma twamaze kubibyamamara ati umugabo wanjye tunanjye mfite umugabo w'umukire ariko iyo nama tugomba gukoresha abandi bantu batarabimenya bose ariko nyamara byaba ari byo birabi. Icyo gitekerezo kiraryoshye ariko se abantu ntabwo bazaduseka. Ariko iyo nama yose ntabwo ari byo uw'ibyo uvuga ntabwo ari byo nk'ukuri bino bintu birimo amafaranga ariko kamureke muri niyo ndirimbye baranseka reka twigire kuri kandi wowe iyo uvuze baraguseka niyo urimbye akaguseka ubwo se urumva byose ni kimwe ariko tugerageze ntabwo watabyaye tugerageze nuko jya gukina amakomedi kuririmba bro kuririmba kandi wavuze yuko ngiyo uririmbye baguseka nese na komedi imare byose kundi byose gusa uko biri kose byose twabikora ari amakomedi buri wese ufite impano ntabwo wese nshobora kuba mfite impano yo kuririmba uyu ufite iyo gukomedi uyu afite iyo kuririmba urumva twese mwese azakora ibyo ashoboye ariko amafaranga yacu abe hamwe duhurize hamwe nka team nka group niwo muti rero mwese mwumve nitugenda kujya gukina abo bantu muri wese azajya avuga hano ikintu gisekeje kugira ngo bishime n'amafaranga batuherereza yereka mbaye story buryo nakubiswe n'inkoko mana inkoko inkubise inkoko nimbara gukubisa iyo niyo nkuru uzajya uzamamaza kandi izajya hita inkoko gihera nkubise reba mu inkoko nkubitira inkoko yankubise mana nakukubita gute n'umugabo akagukubita amanda yamaye inkoko yarankubise bro ahubwo mubara ibintu mutarabona inkoko amanda niyo story yanjye ata ko kantu ni fresh wagwana ku kantu wayo
ariko mwana njye ntinya kuvuga imbere y'abantu. watuma iyo niyo uvuze nyine abantu bakaguseka nibwo nyine amafaranga ngaba yinjira ahubwo dutangire tujya kugerageza dutangire mwebwe dutangire tugende mwana tujye kugerageza turebe mwana. ko nyine abantu bageze neza sibyo murakoze kuba mwaje mu iki gitaramo cyacu ahangaha tugiye kubakorera igitaramo cya danje ku buryo ahubwo natwe tuva hano mumeze neza sibyo yo umva rero igitaramo ndumva ari n'umuhungu wagitangira yewe ngiye kubwira kugira ngo oya amafaranga ntewe ibyo ukora neza baravuga ukora ibintu bikeye sibyo ukora ibintu bikeye ariko se waka amafaranga mbere yo gukina gute kama yinjira nyine nibaseka amafaranga yinjira ntabwo iby'uburo amafaranga yinjira oya baseka nyine ni kumaga nimba banze no guseka batangira amafaranga. ndagira ngo mbabwire inkoko yaranyirukankanye nsimbukana niyo story nari nshaka kubatera nyine hano mu gitaramo. iyo nkuru nayo turayikeneye cyangwa ko niyo yakirukankanye inkoko yaranyirukankanye nayo mbega abantu ngo baradusekeye cyane. byari ibyishimo hariya hantu byari ibyishimo kandi mwabonye ko ari na byiza byari byiza mwana byari byiza badusekeye cyane. twize ni uko tugomba gukorana no kudacika intege bituma tugera ku kintu cyiza. uyu munsi twabonye ko imana ishobora kudufasha kubona ubuzima buriya hari ibyinshi tungukiyemo hariya reka nze mbere kubyinshi kuba kubikemura nta kibazo none se amafaranga twabonye amafaranga twabonye ayo mafaranga rero tujye kuyagura nta kintu ariko noneho n'uwo mugambi ni mwiza nk'uko nizongere kugukubita ntabwo izongera mani tugende tubashake kabisa ahubwo wagenda tukajya kubareba wezi kari ngabari amani tugende ngabora tugende mani ese mani mwagiye kure mu franka yagiye abagore nibo abagore ko nibo basigaye babika amafaranga ubundi buri wese umuhungu wese ufite hano umukobwa ahita amucura iwabo